ese wakora iki usanze ibyo wabwiye byose ibyo wita ukuri cyangwa uzi usanze byose ari ibinyoma warabeshywe mpamvu nahindi rero nuko tuzi ko abantu bashaka ijambo bashaka imana bahabwa urw'amenyo ariko abashaka iby'isi bari mu isi bakitwa abantu b'intwari kubera iki rero bafashe ijambo bararigoreka iri jambo nubwo ari ijambo ry'imana tuzi ko ryanditse neza ijambo ry'imana ariko bararifashe bariha ubusobanuro bunyuranye bwayoroshye abantu imyaka amagana n'amagana igihe rero kirageze nk'iki imana yafuze ko kizaza abantu bose bakazamenya ukuri uko kuri kuzaba batura noneho bakamenya ubusobanuro nyabwo bw'ijambo atari byo babeshywe kongera kubaza rero ntiwakora iki usanze ibyo wibwira byose ko ari ukuri muri nosi byose ahubwo bihabanye barakubeshye abantu barakorewe iyo za bwonko wabigenza ute bitekerezeho ariko reka nze nkwereke icyo wakora uramutse ushaka kumenya ukuri soma ijambo wibaza ibibazo ubaza ibintu byose uvuga uti ikikwereki uranga kuki ibintu bimeze gutya noneho nutangira kwibaza ibyo bibazo nibyo bizakujyana mu muyoboro wo gushaka ukuri noneho uzamenye kwa kuri kuzakubatura wumve none ubusobanuro bw'ijambo nyabwo ibibazo rero ushobora kwibaza kugira ngo bigufashe kwigobotora ikinyoma niyo za bwonko abantu bakorewe ushobora gutekereza uti kuki tuza hano ku isi ese bimaze iki kubaho ubutunzi tugira kuri no si bumaze iki urugero bejo baza kabitunga bakagenda tuza hano turavuka tukabaho tukagenda kuki tuza icyo ni ikibazo ushobora kwibaza imana ni ukubera iki iremo abantu bakaza muri nosi inosi yahawe satani noneho bakayivaho bakagenda bajyahe ibyo ni bibazo ugomba kwibaza kugira ngo utangire kuza mu kuri ukamenya ko uza hano kugira ngo wigorore n'imana noneho muri ya gahunda y'imana yo kuzana ubwami bwayo mu isi nko kubiri mu ijuru ukamenya ko nyuma y'ubugingo ari gahunda y'imana izarwanura abayo babera abakiranuka kugira ngo noneho aribo izaraga bwa bwami buzira iherezo paradizo twumva umunsi ku munsi rero ngatangira ukabitekereza rero ukavuga uti ibintu by'isi ntabwo bigiye kuntwara ngo bingote binyigarure noneho bimbuze gushakisha imana huguka uhumuke ushakisha imana n'umutima wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga za zose kugira ngo wikobotore ibinyoma wapanzwemo kuko igihe turi kujyamo ni igihe cy'ukuri nyakuri ufite ukuri rero n'ijambo ry'imana by'umwimerere niwe uzahatambuka kuko isi y'ibinyoma igiye gusigara inyuma tukagenda twegera mu isi itegura kuza k'umwami wacu Kristo kuko nta binyoma bizaba birangwamo rero kubw'iyo mpamvu igihe ni iki tangira witoze noneho wimenyereze gukunda ukuri gushaka ukuri noneho ugire amatsiko n'amashyushyu yo kumenya ukuri kw'ibintu ibaze ku imyaka 2000 ishize abantu bari mu icuraburindi ry'iyo za bwonko bakorewe kugira ngo batandukanywe n'imana kandi imana wo ibashakira agakiza k'ibihe byose n'ubukiranutsi bwo buzatuma ugororerwa ubugingo buhoraho satani rero ntabishaka niyo mpamvu ubona bagupakiramo ibintu by'isi munsi noneho muvuga ngo wowe uri mu isi ugiye mu isi noneho ugatandukana na ya mana kandi imana ariyo izakujyana mu bwami buhoraho ariyo mpamvu imana itubwira ngo ubwami bwayo buratuzengurutse buri hose ariko abantu nimumye ntibabona buzabonwa n'abake ubonerwa rero isomye ijambo ukaryumva ugashungura ukareba ukagenda wibaza ibibazo noneho ibyo bibazo ukagenda ubishaka ibisubizo imana nayo iragufasha ikagenda ikuvunguraho nuko nguko uva mu buyoro ukagenda uvamo gahoro winjira mu ijambo ugana imana kuko imana yazizanije ko nuyishaka n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose uzayibona izakwiyereka nta kabuza hari ikibazo iyo umaze gukizwa kwakira agakiza wibaza ukibaza kubera iki ko
nuko umaze kubona ubwiza bw'ijambo, ubwiza bw'agakiza, ubwiza bwo kumenya Imana. Noneho ukareba ibintu byose wize wigishijwe ukibaza uti, kuki mu mashuri badashyiraho umuhati n'ingufu n'imbaraga zose ngo bigisha abantu kumenya Imana? Atabira twigaga ngo ni religion ngo yirukamana, tukavuga tuti tugiye gukora ubushakashatsi, tugafata igihe tukagishyira mu gushaka Imana, gushaka Imana bya nyabyo, tukayishakisha, tuza hano gute, tubaho gute, ijambo ry'Imana umurongo ku murongo tukaryiga, none tugasobanukirwa kugira ngo dushake Imana koko. Uko niko gushaka Imana nyako, kuko nzi neza ko bibaye isi yari kugira amahoro, ntawari kuba yibaza ibibazo by'ukuntu twagiye mu iza bwonko mu buyobe, kuko hari kubaho kumenya Imana no gutinya Imana. Kuko muri nasi nta muntu umutinya Imana ko ntabwo bayizi. Ntushobora gutinya Imana utayizi, kuko uzi Imana ingufu zayo, icyubahiro cyayo. Ntabwo ushobora gukinisha Imana. Nk'abantu bita ngo ni abahanuzi, bo ndabareba nkabagirira impuhwe, kuko ushobora gusanga batazi ibyo bavuga. Ari byo bikomoza kuri bya bindi, kuki abantu batiga Imana ngo bayimenye? Baramutse bamenye Imana, nubwo Imana tuvuga ngo tugurike gusa ngo tumenye ubuntu bwiza n'ubwiza bwayo n'ubuntu bwayo, urareba ukavuga ati Imana nayimenya gute? Ashyiraho umuhati, ashyiraho ingufu zose kugira ngo byibuze urebe ko wamenyaho Imana na gato. Benshi baribeshya bajya bibwira ngo bazi Imana wenda kubera ko bayumviseho, ariko kumenya Imana bya nyabyo urayitinya, ntushobora kwikinisha. Ntushobora kubikinisha kuko nyuma y'ubugingo ku munsi w'urubanza benshi bazatangara. Hari ibyanjye nkubwira ni kuki abantu batigishwa Imana ngo bashake Imana, kuko bazi ko iyi si yahawe satani nyine, bimeze nk'aho ari automatique. Iyi si ifitwe na satani, satani yarayigaruriye. Ku bw'iyo mpamvu abantu bose bagiye mu mujyo wa satani batera Imana umugongo, Imana nayo irabareka, satani irabigarurira, ariko uzi ubwenge avanamo akarenge gahoro gahoro akaza agashakira Imana mu ijambo, none Imana nayo ikongera ikamwiyereka. Hari ikintu cye cy'insisi rero, ibintu by'isi dukora, yaba ubuzi, yaba icyo twita byiza, ni ibintu Imana yaduhanishije. Noneho Imana ibiduhanishije twe tubizamo, kuko satani ari ufite ubutware, ari byo akangisha abantu. None ibyo bintu iyo abantu babigezeho babyita sikise, kandi noneho Imana yo mu maso yayo ibibona nk'aho ari igihano, abantu bakabyita sikise. Noneho niba Imana ari igihano yaduhaye mu by'isi, twe tukabyita sikise, ni ukuvuga ngo dufite ubuhanga n'uburambe mu gukora ibitandukanye n'iby'Imana ishaka, mu gukora iby'Imana ishaka. Mbese dufite ubuhanga mu kugomera Imana. Nuvuga ibi bintu by'isi twivurungutamo, Imana yo ibibona nk'igihano, none twebwe tukabibona nka sikise. Izo sikise rero tugira, ni ukuvuga ngo tugira amasikise n'ubuhanga n'uburambe mu kugomera Imana. Ibintu birasekeje. Ni ukuvuga ngo iyo utangiye kumenya ukuri nibwo ubyumva, utaramenya ukuri ntabwo ushobora kubyumva. Imana yadushyize muri nosi muri ibi bintu twebwe tubyita sikise, kandi Imana ibyita nk'igihano. Noneho cya gihano ni ukuvuga ngo iyo tugizemo amasikise, ayo masikise ni ukuvuga ngo dufite ubuhanga n'uburambe n'amasikise mu kugomera Imana. Ibintu birasekeje, hari igihe binsetsa nkumva kabisa yaba abantu babyumvaga. Tugashaka Imana, tugashaka Imana, nicyo kikwereka ko ibintu byose tubona ko hano muri nosi twumva ko ari ukuri cyangwa twumva ko tuzi byose ni ibinyoma. Ni ibinyoma gute? Imana yibibonamo ibinyoma ikabibonamo nk'ibihano, twe tubibona nk'ukuri n'amasikise. Ku bw'iyo mpamvu rero nkavuga ni yaba twari tuzi gukiranuka Imana idusaba gukiranuka Imana ishaka, biteye ubwoba iyo ubyitegereje uribaza uti se sinshobora gukiranuka. Byibuze wenda ukirema agatima ukavuga ati arantu Dawidi yakoraga nk'amakosa, basarumu bakoraga amakosa, abandi bantu bakiranuka bakoze amakosa, bamos bandi bose ukavuga ati byibuze nibyo ngenderaho, wenda Imana nanjye izambara. Ariko urebye gukiranuka Imana isaba, wasanga nta n'uyu n'umwe ukiranuka muri nosi. Gukiranuka Imana isaba
yaba twari tubizi biteye ubwoba. Ariko nyine nkora kubwiye twirema gatima kubera ko tuzi ko n'abakurambere bacu ba Dawidi, ba Musa, Mose n'abandi nabo bacyamukaga Imana yababonagaho udukosa ikabababarira. Niyo mpamvu rero tugomba guhozaho twicuza tugashaka Imana, tukatambira Imana, tukaririra Imana kuko niyo yonyine izadukiza. Bivuze ngo aho kugwa mu maboko ya muntu kuko umuntu burya ntushobora kumwiza n'imyemvu Imana ivuga iti uzizera umwana w'umuntu azavumwe wagwa mu maboko y'Imana kuko Imana ni nyebambe ni nyembabazi irakuza umutima wawe uzihana wicuze niwihana wivanye ku mutima ukoresheje ubwenge bwawe bwose n'umutima wawe ibivuye ku mutima kuko Imana irondora umutima. Imana ntakabuza izakubabarira ikwiyereke igukize ingoyi z'icyaha igukize ibihano wari kuzajyamo cyangwa se kurimbuka. Shaka Imana rero ikurinde kurimbuka kuko aho kuba mu maboko y'umwana w'umuntu wagwa mu maboko y'Imana. Kubw'iyo mpamvu rero nkarangiza nkasoza mvuga nti urebye neza ukabyitegereza ukareba ibinyoma isi yabeshywe ukareba iyo za bwonko ryakureye umuntu ntaha na hamwe duhure n'Imana dutandukanye n'Imana kure iby'isi satani yigaruriye abantu atandukanye abantu n'Imana ntahantu duhuriye. Ariko uzashakisha Imana n'umutima wose n'ubwenge bwe bwose n'imbaraga zose ntakabuza azabona Imana kuko Imana izamwereka abayo bayishaka koko nyakwishaka izabireka ibafashe ibahe urumuri ruzamurikira abandi kuko urwo rumuri rwo tunyotewe kugira ngo rukomeze rwake rwakire n'abandi bakiri mu mwijima. Murakoze rero Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.